tuba hai kaze wakunzi ba BTN TV aho muherereye hose twizere ko mumeze neza yaba ari mu gihugu yaba abari hanze yacyo kuko rero mumaze kubimenyera iyi ni anti coronavirus campaign aho tubagezaho amakuru mashya yerekeye iki cyorezo cya coronavirus kizwi ku izina rya COVID-19 aho twabasobanuriye kenshi ko impamvu yitwa COVID-19 ari uko yatangiye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda mu mwaka wa 2019 nk'uko mbibabwiye mu kwezi kwa 12 ikaba yaratangiriye mu gihugu cy'Ubushinwa ahazwi nka Wuhan. Yes, tubagezaho rero amakuru menshi atandukanye niyo mpamvu nari bubatindire ahubwo turahera mu gihugu cy'u Rwanda aho benshi baba bakomeje guhangayika bavuga atariko se nta muntu mushya wari wagaragara. Se nta muntu witabye Imana ese nta muntu byibura basi twavuga ngo yamaze gukira ko twumva ku isi ngo abantu barakira ese nta uraboneka gusa kugeza izi saha kuri aya manywa nta muntu n'umwe mushya wari wagaragaza iki cyorezo baracyari 41 nk'uko itangazo ryasohotse ejo ryabivugaga Minisiteri y'Ubuzima yatubwiraga ko ku munsi w'ejo habonetse umuntu umwe barangiza bakaba abantu 41 kuri izi saha rero nta wundi muntu wari wiyongeraho ndetse nta nuragabanyukaho niyo mpamvu dukomeza dusubiramo iri tangazo aho batumenyeshaga ko ari umuntu umwe wanduye ku munsi w'ejo ndetse batubwiraga ko icyo dusabwa ari ugukomeza kwitwararika mu itangazo baravuga nk'uko byatangajwe na Leta y'u Rwanda ingamba zafashwe zigomba gukomeza gushyirwa mu bikorwa ubucuruzi bw'ibikorwa bitari by'ibanze bwarahagaritswe ingendo zihuza imijyi n'uturere zarahagaritswe ndetse n'ingendo zitari ngombwa no kuva mu ngo nta mpamvu zihutirwa birabujijwe. Yes, ibyo ntibyari biri mu itangazo ndetse baratubwiye ko mugiye uramutse wumvise ugize ikibazo cyangwa se ufite bya bimenyetso by'iki cyorezo cya coronavirus ushobora kuba wahamagara 114 hanyuma wowe ukishyira mu kato kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Rero abantu mwari muhangayitse muvuga ngo wasanga hari undi muntu wabonetse muhumure rwose abantu baracyari 41 ahubwo mwebwe ubwanyu mukomeze mwirinde ndetse muri abo 41 abagiye mu kato mbere ubu noneho hari amakuru meza ko muri izi mpera z'iki cyumweru bashobora no kuba basohoka kubera ko bari kugaragaza bya bimenyetso bari bafite mu by'ukuri ntabyo bagifite bitaweho neza ku biro nderabuzima ku kigo nderabuzima cya Kanyinya twababwiye ko ariho bari kuvurirwa rero bameze neza nta kibazo dufite n'icyizere ko bashobora kuba bakira. Nibyo ngibyo rero mu Rwanda gusa sibyo gusa ahubwo noneho polisi yavuze ngo hari abantu bari gukora siporo bakajya hanze y'ingo zabo ni ukuvuga ngo umuntu akavuga ngo mu gitondo rero nubwo ndibwirirwe mu rugo ariko reka mbyuke nkore siporo ngende ngere ku muhanda hoya ibyo ngibyo nabyo ntabwo byemewe urwo narwo ni urugendo mu by'ukuri rutari ngombwa siporo ushobora kuba wayikorera mu rugo ukahazenguruka ukaba wakora pompaje ibintu nk'ibyo byose ushobora kuba wabikorera mu rugo rero polisi y'igihugu iramenyesha abantu bose ko batemerewe kuba bakora siporo hanze y'ingo zabo ahubwo bagomba kuzikorera mu ngo zabo. Mu Rwanda urabona ko abantu batangiye noneho kumva koko agaciro nk'uko bibona kuri video murabona ko noneho umuhanda urererana murabona ko ni ukuvuga ngo za ngendo za hato na hato ntazihari hari kugenda nka moto wenda ijyanye nk'ibiribwa kuko abantu bararya buri munsi kuba abantu bafungiranye mu rugo ntago bivuze ko batarya urabona aho ni ku kinamba ku isoko ryaho ntago hari abantu benshi ntago hari urujya n'uruza rw'abantu umuntu ari gusohoka agiye guhaha ubundi akagenda abantu ku marembo wenda arasohoka agakubura akongera akinjira ibintu urabona ko noneho abanyarwanda bari kumva agaciro ko kuba waguma mu rugo stay home bari kuyumva neza cyane niyo mpamvu tubwira n'abantu bose bakurikiye iyi campaign ko iyi campaign ibashishikariza mu by'ukuri kuguma mu rugo kugira ngo muhangane n'iki cyorezo ntago kigenda nzahora mbibabwira iki cyorezo ntago kigenda ahubwo wowe iyo ugiye
uburi murakishira kuko ntaguzi ngo ninde waciye aha ntaguzi ngo ese yararwaye iki cyorezo ntaguzi ngo yakoze kugiki iki nicyo cyose ushobora kuba wakoraho ashobora kuba nawe yagikozeho kandi afite iki cyorezo bikaba byakuviramo kuba wahita wandura rero irinde urinda abo mubana ndetse urinda igihugu muri rusange n'isi yose kuko iki ni cyorezo cy'isi yose ntago ari cy'Afrika ntagari cy'u Rwanda ahubwo n'iki si yose niyo mpamvu mbabwira ngo nyaboneka mukomeze mwirinde si mu Rwanda gusa rero turakomeza no muri Afrika Afrika naho uri kubona ko ibintu bigenda bihinduka ariko hari abantu batarumva agaciro ko kuba baguma mu rugo ko muri Uganda ndabaha urugero hari video ya sirikire ahantu hose ugasanga hari umugabo wari wafashe video arimo aravuga ati Uganda noneho turaza gupfa twese ati abantu barakomeza baragenda abantu urabona bari gucuruza bisanzwe stay home nago bari kuyumva ntago bashaka kuguma mu rugo ati turaza gupfa twese ndabona ari ibintu bikomeye cyane ati nawe yarari mu muhanda ari mu modoka ati nange nuko mumbona ndi kugenda ko sinza ahantu ngiye urumva ubujiji negligence ibyo ni ibintu biri gutuma iki cyorezo gikomeza gukwirakwira ahantu hose turagenda tubabwira ngo ku isi byifashe bite hari imibare yagiye ihinduka imibare yari hari mu gitondo siyiri bube ihari mu kanya kubera ibintu nk'ibyo ngibyo niyo mpamvu tubabwira ngo nyaboneka mukomeze mwirinde mugume mu rugo ngiye kubabwira ngo mugume mu rugo ntago ari ukubanga ntago ari ukuvuga ngo sinshaka ko duhura hoya siko bimeze ahubwo ni ingamba nziza yo kugira ngo wirinde iki cyorezo kidakomeza kuba cyazahaza isi kuko murabizi ni umwanzi wacu twebwe ubwacu nitutakirwanya nta wundi muntu uzaza ngo ave ku wundi mubumba avuge ngo reka njye kurwanirira isi ntawe ni twebwe tugomba kwirwanirira sawa kandi gusa muri Afrika turababwira no muri Ethiopia aho noneho ibintu bya bavuze bati imfungwa ntago dushaka ko nazo zishobora kuba zakwirakwiza iki cyorezo bagiye gufungura abangana n'ibihumbi bine by'imfungwa bagiye kuba barekurwa mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo cya coronavirus cyangwa se covid-19 no kuvuga ngo mu kurwanya ikwirakwizwa ry'iki cyorezo cya covid-19 noneho bahise bavuga ati imipaka tugiye kuba twayifunga uru rujya n'uruza rw'abantu nabyo bigomba kuba byahinduka ntago tuzaguma gutya ntago tugomba kwirengagiza ukuntu abandi bantu babaye imodoka nazo urumva zigiye kugabanuka mu muhanda wabonaga ibintu bakibifata nk'ibintu bisanzwe ukabona babyoroheje ariko bavuze bati ibindi bihugu byo muri Afrika byagiye bifata ingamba nshya bagiye bafunga imipaka bagiye bakora ibintu byose babwira abaturage ngo bagume mu rugo none twe turacyajenjetse nabo babonye yuko bidakwiriye ni ukuvuga ngo abahamwe n'ibyaha bito bararekurwa ndetse n'abagore bafite abana muri abo ni ukuvuga ngo abari bafunzwe nyamara bafite abana bato abo ngabo nabo baraza kugirirwa impuhwe bafungurwe bagende bagume mu ngo zabo bite ku miryango yabo urumva ko rwose ari ibintu bakoze babitekerejeho singiye kuvuga ngo ibihugu byose birekure ngo imfungwa zabo hoya ahubwo urumva ko Ethiopia nayo yavuze ati uru rugamba noneho ntago ari urw'u Rwanda gusa ntago ari urw'Afrika gusa ntago ari urw'isi gusa ntago ari bo bagomba kugira impinduka ahubwo natwe ubwacu tugomba kugira ibyo duhindura izi ngendo zabo nk'uko bibona kuri iyi video biraza guhagarara itangazo nabo barisohoye ejo bavuga ati nyaboneka izi ngendo zihagarare abantu bagume mu ngo zabo urabona ko nabo ibintu bigiye kugenda neza kumva Ethiopia nayo yavuze ngo imipaka ifungwe wowe se kuki wumva ko ushobora gushaka uburyo capanya ngo usohoke igihugu ngo winjire aho uri gusohoka ujya naho hari icyorezo naho ejo nejo bundi mugiye wenda atari icyorezo tuvuge nk'igihugu cy'u Burundi nta cyorezo gihari ariko naho nejo bundi ntawamenya sinanabifurije ariko wajya kumva ngo hari icyorezo rero nta mpamvu yo gucapanya ngo kugira ngo ukunde usohoke Rwanda ngo Rwanda rurimo icyorezo oya ahubwo ugumye mu rugo ibintu byagenda neza cyane Ethiopia rero urabona ko imfungwa zigera ku 400 bagiye kubafungura
ubwo ngubwo abafunguye ndibaza ngo wasanga bagiye kuhita bagirwa ati wabona nibirangira bazongera bakadufunga ugasanga baranatorotse ariko icyo sicyo ahubwo abantu nk'abo ngabo bagomba kujya mu rugo nabo bakabasha kuba bakita ku miryango yabo bari mu rugo. Yes, ibyo rero ni byo twari twabateguriye kuri Afrika. Ubu noneho tugiye kureba ngo ku isi muri rusange bimeze bite. Ku isi bihora bihinduka buri saha nge buri kanya ubibona nk'ubu mu gitondo kesi zari zihari sizo zihari ubu ngubu bamaze kugira iyi kesi cyangwa se bamaze kwandura COVID-19 bagera ku 178 n'abantu 44 ni ukuvuga ngo aba bose baranduye ugashyiraho none abamaze kwitaba Imana bagera ku 21,524 hanyuma bakizebo ni 115,668 kuba abantu bari gukira ntabwo bivuze yuko hatari abari gupfa hari abari gupfa urabona ko ibintu biteye ubwoba urabona ko abantu mu by'ukuri babaye badashyizeho ingamba ibintu byakomeza gufata indi ntera nk'ubu ku isaha ya saa mbiri n'igice twakoraga mu masaha yine yes mu masaha yine twakoraga imibare ubu ngubu yamaze guhinduka ku bantu bari bamaze kwandura iki cyorezo hiyongereyo abantu 5,915 urumva ko ni abantu benshi bamaze kwiyongera kandi sabiyongera gusa harimo n'abamara kwitaba Imana kuko ubu ngubu hamaze kwitaba abantu Imana abantu bagera kuri 2,220 bashya uhereye ku isaha ya saa yine ubu ngubu hamaze kwiyongera abandi 2,220 gusa abakira nibo benshi ukomperinze n'abantu bamaze kwitaba Imana kuko urumva difference yo kuva saa yine kugeza izi saha ho hamaze gukira abagera kuri 928 urumva ko rero ari ibintu byiza hari ibyo wakora kugira ngo wirinde iki cyorezo ntago wakirinda utabashije gukurikira campaign nk'iyi ngo umenye ngo ese ni iki nzirinda ntago uzamenya ngo ndarwaye iki cyorezo ndahamagara ndabaza ndishyira mu kato utamenya amakuru nk'aya niyo mpamvu tukubwira ngo nyaboneka mu gihe wumvise urimo urahinda umuriro wumvise urimo urakorora uri guhumeka nabi nyaboneka ihutire kwishyira mu kato abantu mubana rega ubakunze ubuvuga nta kibi mu by'ukuri ubu bifuriza niyo mpamvu rero nkubwira ngo niba wumva umeze nabi ushobora kuba wahamagara rimwe kane bakagufasha cyangwa se ugakanda kanyenyeri rimwe kane urwego ibintu bikagenda neza cyane ibyo ngibyo rero ni ibimenyetso bikwereka yuko urwaye iki cyorezo cya coronavirus nk'uko nabibabwiye harimo guhinda umuriro harimo kugira umunaniro ukabije harimo gukorora kubabara mu muhogo kugira ibicurane kugira umusonga ndetse no guhumeka nabi mu by'ukuri ibi ngibi mu gihe uramutse wumvise ubifite ibi bimenyetso nyaboneka ihutire guhamagara rimwe kane duhora tubibabwira buri munsi ubu bukangurambaga burahari kugira ngo bukumenyeshe buri kimwe cyose wakora ubuzima bwawe bukaba bwiza cyane ya nibyo ngibyo rero gusa sinagenda ntababwiye ingamba cyangwa se uburyo bwose wakoresha kugira ngo wirinde iki cyorezo buri gihe turabibabwira niyo mpamvu tugaruka tubisubiramo kugira ngo buri wese amenye icyo gukora irinde gusuhuza mugenzi wawe mana yanjye irinde ngo wiriwe paka umukore mu ntoki ushobora kuba wamubwira ati mwiriwe neza utamukoze mu ntoki ushobora kuba wamubwira ati hari byahiye se saa sita gutyo ariko utiriwe umwegera irinde kwegera umuntu ushyiremo byibura metero cyangwa se metero n'igice hagati yawe n'undi muntu ikindi kandi irinde gukororera mu ruhame nunakorora ushyireho agatambaro ikindi kandi irinde kujya mu ruhame ndetse ikindi nanone cyibanze kuko abantu benshi bagiye bandura iki cyorezo cya COVID mu Rwanda bari bafite ingendo za hato na hato izo ngendo rero nizo zagiye zituma bazana iki cyorezo ugasanga umubare wacu ugeze ku bantu 41 kandi mu by'ukuri atari uko ari twe twazanye iki cyorezo ahubwo ari uko ari ingendo rero irinda ingendo za hato na hato cyane cyane izijya mu bihugu byanduye iki cyorezo cya coronavirus ndumva mwese mwabyumvise mubishyire mu bikorwa hanyuma abantu babana na
ushobora kuba uba hangaha ariko mu byukuri uturanye n'umuntu ubona ushonje pe ushonje n'acyafite yabonaga icyo kurya aruko yagiye gushakisha none ubu ngubu ntari kuva mu rugo ihangane nimba ufite kumuceri nimba ufite ibirayi na umuhe abashe kubaho ejo yagushimira ejo nawe yaba umukire ejo nawe yagufasha mu bihe bibi. Yes, ndumva ibyo rero reka mbashimire mwe mwese twabanye muri anti coronavirus campaign babwiye ngo campaign irakomeje buri munsi ibamenyesha ibishya byerekeye icyo cyorezo cya coronavirus nimugoroba nabwo turaza kubabwira amakuru mashya iki ni cyari cyo cyose kiriwe cyabaye cyerekeye n'iki cyorezo turaza kubibamenyesha reka mbashimire rero mwese twabanye mbabwire ngo coronavirus dukomeze tuyirinde dukomeze dukaraba intoki kandi mbashishikariza gukomeza gukurikira ibiganiro byiza BTN TV yabateguriye mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola.